Reka ntangire mbashimira cyane mwese abakunzi ba BTN TV. Uyu munsi murabona ko bidasanzwe ahantu ndi, murabona ko ntago mvuze ko ari muri farumasi, ntago naba nibeshye. Bahita muri garuka kumwimerere. Tugiye kurebera hamwe rero aba bantu uburyo babafasha cyangwa bashobora kubavura bakoresheje imiti gakondo y'umwimerere nyarwanda. Ya nkuko nari mbibabwiye rero ko hano muri garuka kumwimerere bashobora kubavura cyangwa bakita ku buzima bwanyu bakoresheje ibimera cyangwa ibintu bya gakondo. Aha turi murabona turi kumwe n'umuganga cyangwa ninzobere mu bijyanye no gutunganya ibi bintu by'umwimerere dusanzwe tuzi bisanzwe bimenyerewe nawe ushobora kubona ariko ukaba utaruzi ko bishobora kukuvura cyangwa bikaba byagufasha gukomeza kugira ubuzima bwiza. Mbere yuko ariko atangira twereka ibintu agiye kudukorera, reka abanze atwibwire ubundi adusobanurire n'ibintu agiye kudukorera cyangwa agiye kutwereka. Atangira mutsane banyita Justin Sengiyumva, nkaba ndi umudetisiye ariko by'umwihariko nkaba ndi inzobere mu bintu byo gukora amarejime bigendeye ku burwayi kenshi abantu bakunze guhura nabwo. Harera imbere yanyu ngiye kuhakora imwe mu byo tujya twifashisha mu maji tujya twifashisha nayise disque dur. Disque dur urumva iryo zina icyo rigendereye ni ji ishobora gufasha ibyo bita impuissance intellectuelle igihe umuntu yagize ikibazo cyo kunanirwa ubwonko kwibagirwa perte de memoire. Rero murabona ko nabanjemo umwembe hano ufite na coconut milk nayo turayifashisha tukayishyiramo ni coconut milk nkoresheje garama ijana za umwembe hanyuma nkakoresha mililitiri ijana nazo za coconut milk hanyuma ndongeramo ibiyiko bibiri bya iyi ni imizabibu resec ni imizabibu yumye ko hari n'igihe dukoresha imizabibu iri fresh ariko iyi ngiyi ni resec aho ndakoresha ibiyiko bibiri turakoresha kandi nanone pomme imwe green apple kuko ibintu dufashisha abantu byose bigomba kuba biri ku gipimo runaka kugira ngo nibigera mu mubiri w'umuntu bitaba byamutera iki biba bitamutera ingaruka kuko nubwo ari ikinyobwa gisanzwe nanone kandi hano mafite ikimera bita mante sinzi uko mu kinyarwanda ariko ngenekereje ni nk'umwenya kera twajyaga dukoresha ariko iyi ni mante naho ndakoresha amagarama 50 ngo rero maze gushyiramo ingredients zange zose nta kindi ndi bukore nuko mfata bya bintu nkabishyira muri machine yabugenewe ibita blender juice noneho iji ntago wirirwa uyiyungurura niyo bita smooth smooth nk'uko nabibabwiye ikaba ari
igenda igafasha igice cyane cyane cy'ubwonko gishinzwe kwibuka cyangwa se imbaraga zo gutekereza. Iyi rero nk'abantu bagize ibibazo byo by'amagisida cyangwa se ibindi bibazo biterwa n'uburwayi buba bwatewe n'impamvu zitandukanye, nyuma yo kuganira n'umurwayi tukabona ibyo akeneye, kenshi twifashisha impapuro zo kwa muganga, dukorana n'abaganga, dukorana na minisante, hanyuma tukagira igihe tumuha cyo kuzakoresha ya ji. Ubu rero ji yacu kirango yabonetse, kiba gisigaye ni ukuyishyira mu kirahure hanyuma tukayiha ugomba kuyifata. Ubuji yacu yabonetse, kiba gisigaye uje ikaba yabonetse. Nkuko rero nabibabwiye umumaro wayo nuwo nguwo, shobora kuba nabakorera iyi ndahari kugira ngo tubwire ukuntu yitwa muri rusange iyo abantu bakubaje. Ji bayita ji bisanzwe? Oya, nyine nk'umuntu w'umutekinisiye tuba dufite ukuntu ushobora kwita ikintu. Iyi rero nababwiye ko bayita disque dure. Urumva icyo gice no mu bindi bikoresho tujya tugira icyo bishatse kuvuga. Nkaba nabasobanurira rero n'umumaro wayo ku muntu uyifashe. Murakoze. Ya wakurikiye BTN TV murabibona, iyi bayita ni ji yitwa disque dure, ikaba ivura cyangwa se ifasha abantu bagize ibibazo cyane cyane ku gice cy'ubwonko. Abantu bagiye bagira ibibazo ku bijyanye n'igice cy'ubwonko, uyu ni umuti mwasanga hano, kandi mwabonye ko ukozwe mu bimera cyangwa ibintu bisanzwe by'umwimerere twabonye muganga yagiye atuvangira hano. Reka dukomeze atwereke n'ikindi n'undi muti ushobora kudufasha kugira ngo dukomeze tugire ubuzima bwiza. Iyi rero ni iyindi ji nayo iri ishobora gufasha ku muntu ufite ikibazo cya prostate. Prostate ni igice kimwe gikomeye cyane ku gitsina gabo, kikaba kiri mu bice by'imyororokere y'umugabo. Iyo umuntu yamaze kugira ikibazo rero hari indwara bita hypertrophie de la prostate. Iyo prostate yatangiye kubyimba, kwa muganga babimwandikiye iyi ji ashobora gukoresha ya miti yo kwa muganga, ariko mu binyobwa bye bya buri munsi akaba yayifashisha, ku buryo mu gihe runaka iyi ji yayikoresha ya miti yo kwa muganga ishobora kugenda igira gute igabanuka. Hano rero mfite umutobe navanye mu nyanya cyangwa se ni sauce tomate, jus de tomate. Ndifashisha kandi na persil kuko nayo ifite umumaro munini cyane, garama 50 za persil. Ndakoresha kandi ikindi kimera bita basilic. Ibi byose ni ibimera tweza hano iwacu mu Rwanda, abanyarwanda bamaze kumenya gusobanukirwa cyane ba ibi byose, ubundi mbere twabikuraga hanze ntabwo mu Rwanda byahabaga. Ndifashisha kandi tungurusumu cyangwa se ai cyangwa se garlic mu ndimi zitandukanye. Kandi nanone ndongera nifashishe
umutobe w'indimu ndakoresha indimu ebyiri byibura zigomba kuba zipima mililitre 50 ndavanga muri cyabindi nashyizemo mbere nta kindi cyaba gisigaye ubu mukubisa Nayo yamaze kuboneka ubu rwose ji yacu yamaze kuboneka shobora kuba wayikoresha aha aba nakongeraho ko hari umuntu udashaka kuyikoresha bitewe n'ibiba biyigize nkuko mukanya nababwiye ko iriya nta kibazo wari wese ayikoresha ariko nk'iyi ngiyi kubera ko harimo tungurusumu tungurusumu rero nk'umuntu ufite igikomere nubwo ari nziza mu maraso ariko nanone cyaba ikibazo ku muntu ufite igikomere cyangwa ubazwe vuba cyo gihe rero iyo ushaka kuyimukorera niyo mpamvu tubanza kubaza umuntu nubwo ari ibinyobwa bisanzwe ariko bishobora kugira ingaruka bitewe na situation arimo mu gihe ari kubikoresha icyo gihe rero tuyivanamo tukabikoresha nta yatungurusumu itagize gute itarimo yego aha ngaha rero ushobora no kwasomaho kuvuka imeze imeze neza cyane niba udafite muri bya bibazo nakubwiye yego ayoje rero iyi nayo ni indiji badukoreye mu bikoresho by'umwimerere cyangwa ibihingwa by'umwimerere binaboneka hano iwacu iyi ikaba ifasha abantu bagize cyangwa bafite ibibazo bijyanye na prostate ni indwara yibasira cyane cyane imyanya y'ibanga ku gitsina gabo reka twongere muganga yongere atwereke ubundi bwoko bumwe bwaje hanyuma dukomeze turebe ibindi cyangwa indi miti iboneka hano muri hibiscus cyangwa se rose tea iki ngiki rero nacyo kigira umumaro munini cyane ku bantu bamaze kugira ikibazo cy'umuvuduko abantu bafite ibibazo bya diabete bashobora kwifashisha icyayi gishyushye cyangwa kigize gute cyangwa gikonje kuko harimo imyunyungugu myinshi cyane harimo ibyangombwa bihagije za potassium za ibigenda bigafasha urwagashya kongera kugera gute ku gukora za insuline niyo mpamvu iyi nayo turayikenera cyane hanga kubera ko muziko izo ndwara zize cyane muri iki gihe iyi rero yo dukoresha turacanira dufata igice cy'igikombe navuga ko ari nk'amagarama 50 noneho tukayashyira muri litiro y'amazi
kwitegereza gatoya kugira ngo bishobore kuba byabira kubera yuko amazi abagomba kubira noneho nabyo bikagira gute ibikivanga mu minota 10 biba bigize gute biba bishoboye guhita biboneka iki cyayi shobora kukinywa nta kindi kintu gize gute kuko kifitiye isukari yacyo kifitiye umunyu w'umwimerere wacyo ari nayo mpamvu gifasha babantu nakubwiye mu mwanya washize nayo ushobora kuba wagifata ugashyira mu kirahure ugashyira se mu itasi cyangwa mu gateremusi ka kandi wirirwana ku kazi ukirirwa ugira gute usomaho cyayi rwose ubu ushobora guhita ushaka kugikoresha nko kunywa amazi cyangwa nko kunywa icyayi nko kunywa ji byose ushobora kubikoresha hari ibindi byinshi dukoresha ibimera kuko ibi byose bituzengurutse ni bitugirira umumaro ikingenzi ni ukumenya wa muntu ikibazo afite ni ikihe ni igiki twagira gute twashobora kumufashisha murakoze cyane ya mwabibonye rero ko muganga cyangwa inzobere mu bijyanye no kuvura atugaragarije cyangwa atweretse amoko atatu y'ibinyobwa bavurisha abantu biri mu bwoko bw'amaji ngira ngo mwabibonye ko byose bikorwa mu bimera bisanzwe rwose tubona ni imyembe ni indimu ni tungurusumu kandi bikaba byavamo umuti uvura kandi ukayikomeza kugira ubuzima bwiza ntabwo ari ibyo gusa bakora ntago bavurisha amaji cyangwa ibintu byo kunywa hari n'ubundi buryo bugiye butandukanye bakoresha mu kuvura abantu kugira ngo bakomeze kugira ubuzima bwiza reka dukomeze turebe n'ahandi no mu bindi bice by'irivuriro ryabo batwereke ubundi buryo butandukanye bavuramo abantu murakoze cyane amazina yanjye banyita muganga Mugabe Robert aba ndi umuganga wa hano muri garuka kumwimerere hano turi rero turi muri hydrotherapy cyangwa se icyo bita ikibafu mu kinyarwanda turi kumwe n'umurwayi wacu yaje atugana afite ikibazo cyo kuba atajya asinzira neza ntabwo ajya asinzira neza afite ikibazo cyo kurara areba ntabwo ajya asinzira nijoro kino kintu rero iyo ukigiyemo kigufasha gusinzira neza kimeze nka siporo uburyo ku bantu badashobora gukora siporo ushobora kukijyamo ukabasha kuko kukijyamo umunsi umwe gusa mu cyumweru bihwanye no gukora siporo icyumweru cyose ukijyamo umwanya ungana gute ukimaramo umwanya ungana gute ukijyamo ubundi ugomba kukimaramo guhera ku minota 45 n'isaha hagati ariko icyo gihe birashoboka ko yanayirenza bitewe n'uko dusanze nta kibazo afite cya pressure adafite ikibazo cya pressure n'isaha ashobora kuyirenza ariko iyo ufite ikibazo cya pressure iminota nibura mikeya ni 40 myinshi ni 45 kubera iki sasa umuntu yicaramo hano haba harimo imiti hano hajyamo imiti itandukanye bitewe n'ikibazo umuntu afite nk'ubu uyu nguyu afite ikibazo cyo kudasinzira neza dushobora gushyiramo imiti ituma aza gusinzira neza ibasha kumufasha ariko iyo umuntu afite ikibazo cy'imitsi hano hajyamo abantu batandukanye ashobora kujyamo ufite ikibazo cy'imitsi ari byo bita rumatrape ibintu nk'ibyo ashobora kujyamo afite ikibazo cy'amagufwa ashobora kujyamo afite ikibazo cy'ubuhumekero byinshi hanyuma tugenda tumushyiramo rero imiti bitewe n'ikibazo afite yego hanyuma ibi bintu ntabwo bisanzwe
imitima mwashyizemo ni imitima mwakuye se niyo kwa muganga cyangwa ni yanyu mwikoreye cyangwa undi ni ibimera iyi miti ni umwimerere ni ibiti ni ibimera ni ibiti tujya gushaka tugashyiramo kuko nkuko umuntu hano hari service nyinshi hari nubwo dukorera aromatherapy byo afite ikibazo cy'ubuhumekero nawe tumufite imiti tumukorera ijyanwe n'ubuhumekero hasho abantu bafite ikibazo cya asthma sinazite ibintu bya allergie nabo dufite ubundi buvuzi nabo tubakorera ariko ni umwimerere yego nta miti yo kwa muganga irimo yego murakoze cyane murakoze namwe ni garuka kumwimerere niho tukiri tugenda tureba cyangwa tubereka ukuntu babitaho bakabavura bakoresheje ibintu by'umwimerere aha turi ni mu cyumba bakoreramo reflexology muramubona muganga reka atangire abanza dusobanurira aratwibwira ubundi adusobanurire reflexology ni byari byo maze nange nitwa Naganira Alex nange ngabandi umuganga hano nkora reflexology ubu tugiye gutangirana no gukora reflexology ariko bitewe n'ibihe turimo turabanza na sanitizer hano duhanagura umurwayi reka mbere yo kugenda gato tutangira utubwire reflexology ubundi bazu dusobanurire ibyari byo reflexology ni uburyo bavura umuntu bavurira mu birenge imitsi y'umuntu yose igize umuntu irazigahurira hano mu birenge buri gice runaka niba ari umutwe niba ari bihaha tuvura umuntu uvurira hano mu birenge yafite ikibazo runaka rero uvura hano mu birenge umubiri ukagenda wivura ubwawo dutangire kuri hand sanitizer muhanagure dukomerezeho ubu ndimo ndamuhanagura kugira ngo dukomeze kwirinda natwe turinda n'abarwayi bacu No, ni nsoza hano ndatangira na reflexology. Ini oyiro ikora reflexology. Turatangirana nawe ruka massage ni mu rwego rwo kugira ngo umubiri w'umuntu utangire kwiyumvemo nawe kugira ngo ukomeze ukore reflexology. Ngiye gutangirana n'igice cyo kuvura umuntu ubundi utangira kuvura uhera mu rwego rw'umutwe mu bijyanye n'ubwonko kugira ngo ubuvuzi ugiye gutanga bubashe kumugeraho neza uhera ku kirenge kimwe wasoza ukajya no ku kindi niba uvura umutwe w'igice kimwe ni nko kwinahanga noneho wasoza hanga ukajya nahanga kugira ngo hose ubuvuzi bugende neza ini welcoming massage mu rwego rwa reflexology ubu ngiye kuvura igice cy'ubwonko bakivurira hano ku mutwe wino uko ukandaho ukanze kuri icyo gice noneho umubiri wo ukagenda wivura ubwawo ukandaho inshuro nk'eshatu wavaho ukajya no ku rindi no ryo hejuru noneho yuvura igice kijyanye na pressure nk'umuntu ufite pressure ijya hejuru cyangwa ijya hasi uvurira hano ujyana hano mu bworo bw'ikirenge noneho umutima ho kuko ubumwe n'ubundi mu kirenge haba ari ku gice kimwe nagongera ngo uvure nk'aha ngaha
ukomereza hanga. Ubu ngiye kuvura grand yo bita pitwitare grand. Ni igenzura grand zose kugira ngo umubiri utangire ukore neza. Uyivurira hano. Kuko no muri uruhande irimo naho upressinga mo hano. Ungiye kuvura igice cy'umugongo. Igice cy'umugongo kimanuka muri uru ruhande. Wasozanga ukavura nahanga. Umuntu ufite ikibazo cy'umugongo naho ni huvurira. Ugenda uvura hano. Warangiza ukavura no ku rundi ruhande. Ntabwo uvura uruhande rumwe gusa, kereka igice gifite uruhande rimwe muri icyo kirenge. Niba ufite umugongo udakira wabundi wananiranye, uvurira muri iki gice cy'umugongo ku birenge, umubiri ukagenda wivura. Genda ukandaho hose kugira ngo uwo mugongo ubashe kumererwa neza. Reka nanone tuvure uru ruhande. Uruhande hari aho dusangamo igice cy'umugongo wa hasi, ugasangaho amavi, aho hose ugenda uvuriramo hano. Nk'ibibazo by'umuntu utabasha gutera akabariro neza, nacyo uvura muri iki gice ahangaha. Uvura ahangaha. Ukongera ukavura n'uru ruhande. Reka tuvure nanone igice cy'ibihaha. Umuntu ufite urwaye asima, udahumeka neza, aho naho uvurira muri iki gice. Kuko umuntu agira ibihaha bibiri, uvurira muri uru ruhande, ukongera ukavurira n'ahangaha. Ari ufite ikibazo cy'amaso cyangwa ikibazo cy'amatwi, uvure hano munsi y'aya mano matoya ahashingiye. Kagaruka no ku kindi kirenge. Reka tuvure nanone igice cy'igifu. Iyo umuntu arwara igifu cyane, aho naho tuvura mu kirenge, ahangaha ikirenge gihinira.
tukavura no ku rundi ruhande. Reka tuvure nanone igice cy'umutwe, wa muntu ufite umutwe udakira ntaryame ngo asinzire, naho tuvurira mu ruhande hano. Ufite ibibazo by'ijosi, kumva ibikanu bimubabaza, hose umuntu avurira hano kuri rino rinini. Ukaba ushoje kuvura umurwayi ukurikije n'ibibazo yari afite by'umubiri we. Ese muga ko tubonye ukora ukanda mu birenge ukavura umuntu hafi umubiri wose, ibi byasimbura kujya kwa muganga cyangwa gufata indi miti? Kuba tuvura gutya ntago bivuze yuko utajya no kwa muganga, ntago bivuze yuko izo ndwara zose ariko tuzivura natwe dufatanya n'amavuriro yandi ya kizungu. Ubwo bigenda gute kugira ngo umuntu azavuye kwa muganga cyangwa ashobora kuza avuga ati ndwaye umugongo mu nkorere reflexology sinirwe njya kwa muganga? Hari igihe aza yaravuye kwa muganga, hari n'igihe aza atarajyayo tukabanza tukamusuzumira hano akabonana na muganga akareba uburyo umugongo urwaye, niba bamucisha mu cyuma se bakareba amagufwa uko ameze nabyo akaba yamwoherezayo. Ubwo hanyuma iyo birangiye nibwo mumenya ngo yari ibibazo bijyanye n'imitsi kuko ari byo bitureba cyane, niho ahita amwohereza hano tukamukorera reflexology. Ariko hari ikibazo kijyanye n'igufwa, hari ntabwo twateranye igufwa twe, tukaba twamwohereza kwa muganga bakamuvura muri ubwo buryo bitewe n'ikibazo uko kimeze. Murakoze cyane. Yego namwe. Turacyari kuri garuka ku mwimerere. Nyuma yo kutwereka uburyo bugiye butandukanye bagenda bavuramo abantu, tugiye kuganira n'umwe mu nzobere udusobanurire nawe ku bijyanye n'iyi miti turi kubona hano n'uburyo ishobora kwifashishwa mu gihe waba ufite ikibazo runaka. Utangira utwibwira hanyuma ugakomeza udusobanurire. Murakoze cyane. Amazina nitwa Shimimana James. Nk'uko n'ubundi mubireba turacyari kuri garuka ku mwimerere, ngira ngo mwagiye munyura henshi hagiye hatandukanye mureba uburyo dufashamo abantu mu buvuzi buri gakondo. Ariko nk'uko mubireba hano dufite imwe mu miti tugiye dukoresha, imiti n'ubundi y'inaturere cyangwa iyo twakwita imiti ya gakondo. Ni imiti igiye itandukanye rero dufitemo hano, ariko tukaba dufitemo n'indi miti irimo kubona aha ngaha, ngira ngo ni imiti yimwe mu kigo dukorana nacyo bita BF Suma, nacyo gikoresha imiti iri natireje. BF Suma ni yahe? Iyo tuvuze BF Suma ubundi ni amagambo y'impini, abenshi ntabwo bahita babyumva. Ubundi ni Bright Future Superior Unique Manufacturer of America. Ni ikigo cy'Abanyamerika, bimwe mu bigo bikorera ku isi hose bifite imiti iri natireje. Imiti iri natireje ni imiti y'ubwoko bwa food supplement, ariko bo bafashe bimwe twita food supplement cyangwa icyo twakwita inyongeramirire mu Kinyarwanda, bongeramo habu. Bafashe n'ubundi ya miti yacu dusanzwe tuzi iri ya gakondo, bo babasha kuyifata bongeramo icyo twita inyongeramirire, babasha kuyikora neza. Ngira ngo wende urugero, iyo urebye nk'uyu muti urasanga ari umuti ukoze neza, uri mu bwoko bwa capsule, ukoze no mu buryo bw'ibinini, ariko ukaba ari umuti uri natirere, bafashe ya habo bongeramo icyo twita food supplement. Akaba ari imiti rero umuntu akoresha afite ikibazo cy'uburwayi akagira gute agakira. Byumvikane neza tubitandukanye, abantu basanzwe bazi icyo twita food supplement, ngira ngo abantu benshi basanzwe barakoresheje icyo twita inyongeramirire. Tuze kubyumva neza, iyi hano bafashe icyo twita food supplement bongeramo habo, wa muti ugomba kugira gute, ugomba kuvura. Uyu ni umuti rero umuntu aba agiye gukoresha uri natirere ukagira gute, ukamuvura. Dusanzwe tuzi ko food supplement iyo umuntu azinyweye ziramufasha, ariko afite ikibazo cy'uburwayi ntago ashobora gukira. Ni imiti rero dukoresha
iri mu bwoko bwa food supplement ariko bongeyemo habu ngira ngo uraza kugenda ubona n'indi ahangaha yo mu buvuzi n'ubundi n'ubuvuzi busanzwe tugira icyo twita regime ari mpamvu wajya ubona hano igisura ukabona inzuzi biri mu imwe dushobora gutegeka umuntu gukoresha mujya arimo gukoresha iyi miti bikaba byaba nka regime twamutegetse hari n'ibindi hano inyuma bigiye bitandukanye ushobora gusanga ari nk'isukari y'umwimerere twamubujije kunywa ya sukari isanzwe agakoresha iyo twabishyira mu buryo bwa regime hano turabonamo imiti myinshi ariko utarasubiza yo nguyu tubwire nko muri make uyu wakoreshwa gute ku muntu ufite iyihe ndwara ku muntu warwaye iki ya urakoze cyane urugero yamfashe nk'uyu muti no twita refined yunzi ya iyi ni umuti cyane udufasha mu kuzamura immunity ikintu cy'ambere cyudufasha gutuma umubiri wongera kugira ubudahangarwa wongeye kugira imbaraga zo kwirwanirira ariko nyirizina akaba n'umuti ukomeye cyane udufasha mu kuringaniza amahormone cyangwa twakita imisemburo rero cyane iyi miti idufasha cyane kuvura koze kwibanda kuri cya kintu cyagitera urwaye umuntu abafite ngira ngo hari ibibazo byinshi biterwa no kuba amahormone y'umuntu arani balanced mu mubiri cyangwa se ajagaraye atari crorudere bivuze ngo rero hari ingaruka nyinshi zikomoka kuba ayo mahormone atameze neza irongera gutuma ya mahormone ya misemburo iba ijya ku kigero nyacyo tuvuge imwe mu ngaruka zo kuba amahormone atari crorudere hari igihe kenshi bishobora gukurizamo umuntu kuba yagira ikibazo cy'uruhu ugasanga umuntu arwaye nk'ibintu mu maso ibiheri cyangwa arangwara y'uruhu ariko tinuka amahormone atagize gute atameze neza iyunzi ikindi gishobora gutuma amahormone umuntu atameze neza bikaba byateza ikibazo akenshi ari nk'abantu ushobora gusanga cyane cyane ngo gitsina gore ugasanga yenda yabuze imihango cyangwa se iyo mihango iza nabi ni imwe mu bibazo bishobora guterwa n'uko amahormone umuntu atagize gute atameze neza n'imiti yose irimo kubona ahangaha yose idufasha cyane guhangana na cya kibazo umuntu abagize gute gitera bwa burwayi abagize gute abafite iyo urebye imiti yanyu ntabwo ihendutse ntabwo iri ku giciro cyo hasi kubera iki bisa nkaho bihenze kandi byitwa ko ari ibintu by'umwimerere cyangwa biba byarakozwe mu bintu dusanzwe tubona yenda tuze kubyumva neza ntago ihenze buriya nagihenze ariko none ntago navanga igura makeye iri mu kigero kandi yenda dusubiye turebye umuturi natirere buri umuturi natirere ni umuti utagize gute utavangiye niyo mpamvu akenshi usanga iri no hejuru n'ujya ahantu hose bakora ubuvuzi bafite imiti iri mu bwoko bwa natirere akenshi usanga isa nk'iri hejuru kuko wa muti uburi natirere 100% nta kindi kintu baba bagize gute bawuvangiye ariko muri rusange nta n'ubwihenze niba dufashe nk'umuti ushobora kugura 2700 tuvuge nka anatiki ni umuti udufasha kuvura ikijyanye na skin disease ikijyanye n'indwara z'uruhu umuntu ufite ikibazo cy'uruhu ushaka kumera neza ngo uruyongera se neza umuntu ukaba ugura 2700 ntago twavuga kugize gute ntago twavuga kuhenze kandi ugiye kumufasha akagira gute akamera neza ntabwo mvuga kuba uhenze cyane ariko ugereranyije wenda n'indi bari basanzwe tubona kwa muganga cyangwa mu mafarumasi ibiciro bisa nkaho biri hejuru nicyo navuga yes impamvu nkuko nagiye mbivuga iriya miti yende yo muri farumasi ntago ibihenze uko rimwe nimwe abantu baba banakoresha n'ubundi bwishingizi ariko nuko nabisobanuye imiti impamvu ibihenze umuturi natirere uwo waragoye kuwutunganya niyo mpamvu akenshi bigize gute niyo mpamvu ibihenze ariko ntibyaca abantu intege ngo umuturi ahenze wabonye ko ibiciro biri muri mu wayene ntago biri hejuru cyane nta nubwo biri hasi cyane icyo tuba twishimira cyane ni uko umuntu ukoresheje wa muti agenda akabona rizati nziza akamera neza Hano kuri garuka kumwimerere nuwe mwihariko wenda wavuga mwe mufite mwihariyeho kubijyanye no kuvuza cyangwa kuvura abantu mukoresheje ibintu bya gakondo by'umwimerere no ya umwihariko dufite izino product turimo kubona dukoresha ya ni imiti ifasha cyane nk'uko nabivuze ni ya miti umuntu azafite ikibazo cy'uburwayi ni imiti ijya kureba cya kintu umuntu aba yaratakaje hehe yaratakaje mu mubiri ariyo mpamvu urugero dufashe nk'iyigirigogone
ni umuti ujya kongera tugufasha rwa rwagashya tukubukwa rwayi ba diabete ujya gufasha rwa rwagashya rwa rwaratakaje ubushobozi bwo kuba rwakora insuline iyo iyi ni imiti ijya kuza mu mubiri ni nko kurepara kongera kubaka cyakira mu mubiri cyagize gute kiba cyarangiritse umuntu akongera kugira gute akongera kamera nkuko mubibona uyu ni muganga mukuru w'ibi bitaro reka mbyite ibitaro kuko n'ubundi ni ibitaro ni agiye kutuganira rero atubwire uburyo bakira umurwayi bakamenya ngo akeneye iki n'iki cyangwa turamuvura ku kigero iki n'iki ubundi busanzwe hari abantu babifata ko kwivuza mu buryo bwa gakondo ari ukugenda nyine ukicara bakakureba cyangwa bakagukorogera ibyatsi watangira utubwira ukuntu mwe hano mwakira abarwayi murakoze cyane ubundi hano iyo umurwayi ageze ahangaha akenshi yendana nabanza kubabwira ni kubera ikibazo ahangaha hano bahaza kubera ko yenda hari ahandi baba baragiye ntibibagirira iki ntibibagirira umumaro cyangwa bikaba ari ibintu bahoramo buri munsi icyo gihe rero iyo ageze ahangaha tubanza kugirana ikiganiro nawe kumubaza ese nta handi hantu waba warivuje iyo tumubaza akenshi ntabwo tuba tuvuga ngo yagiye mu bandi bavuzi gakondo kuko twebwe hano kenshi twakira abantu bavuye kwa muganga kubera ko batuziho ubuhanga n'ubushobozi bwo kubakorera amarejime cyangwa se n'izindi nyunganizi zigendanye n'ubuvuzi karemano cyangwa se bw'umwimerere iyo umuntu ageze hano rero nk'uko bisanzwe turabanza tukamenya adresse ze hano dufite murabona ko hano dufite amafishi iyo umurwayi aje turabanza tugafata umwirondoro we nyuma yo gufata umwirondoro we tukamubaza niba nta handi hantu yaba yarivuje iyo atubwiye ko hari ahandi yivuje ndetse tumutuma impapuro zo kwa muganga nyuma yo kuzimutuma rero cyangwa se n'utubwira ati si ngombwa kuzizana ngiye ikibazo mfite n'iki kuko hari ibibazo biba bizwi nk'izi ndwara ziri kronike nka diabete ama hepatite nubwo hepatite ubu basigaye bayivura ariko nayo ni indwara umurwayi ashobora kumarana igihe za hypertension arterielle cyangwa se za hypotension cyangwa se umubyibuho ukabije abo nibo benshi bakunda kutugana icyo gihe rero iyo tumaze kuganira kaduha makuru icyo dukora niki turabanza tukamuganiriza tukamugisha inama tukamugira inama kuko burya umuntu agizwe nibyo nibyarya ibyo turya burya nibyo bitugize iyi ibyo byo kurya rero twabikoresheje nabi aho niho hatangira kutugiraho iki bitangira kutugiraho ingaruka ni nacyo gice kinini cyane hano twibandaho cyane nubwo dukora n'ubugororangingo ibyo bita reflexology cyangwa se hydrotherapy cyangwa se aromatherapy ubwo ni ubwunganizi bundi ariko bwa bundi buza bwubakiye ku bya bindi bigize wa muntu nyuma rero turamufasha tukamwandikira ibintu akeneye kongera mu mirire cyangwa se aba yarirengagije kubera yuko kenshi byamaze kugaragara yuko umuntu yicara imbere y'ameza ye ntamenye ngo ibi bintu ngiye kurya nibyo nkeneye koko wowe ndabona ukiri mutoya njyewe ndakuze ntabwo twakabaye turya ibiryo bimeze kimwe ni ukuvuga ngo ikindi nabyo bigomba no kugendana n'akazi umuntu agira gute n'akazi umuntu akora kuko burya niba umubyeyi atwite hari ibyo kurya agomba kongera kuko burya ntabwo akiri umuntu umwe babaye bangahe babaye babiri ndetse yabyirengagije niho usanga haboneka ingorane ejo umwana akazanavuka atagejeje igihe cyangwa atageze gute yatuzuye burya uruhare runini twebwe ntabwo turi babavuzi gakondo tuvuga ngo ni uburozi oya tuzi ko biba byarapfiriye hehe hahandi ku meza iwacu icyo gihe rero icyo dukora ni iki tumwaka ubwoko bw'amaraso ajya kwa muganga akatuzanira niba ari O positive niba ari B positive kuko burya nabyo biragendana nyuma rero yo kumenya niba arwaye hypertension tumugira inama tukamubwira ngo reka iki ngiki cyangwa se tangira ugere gute wimenyereze kugenda ukigabanya buhoro buhoro noneho mu mirire yawe wongeremo
ibi ngibi ariko nyine tukanamufasha kuko iriya reflexology ahanini buriya ni yakuramyakura yenda ngenekereje mu Kinyarwanda ni yakuramyakura hari ingingo zimwe ziba zarasinziriye tumukoreye rero iyo reflexology za ngingo z'umubiri zitangira kongera kubona ubushobozi bwo gukora akazi kazo neza nyuma yo kuvura umurwayi mumukurikirana gute kugira ngo murebe ko ashyira mu bikorwa ibyo mwamubwiye cyangwa se munarebe igihe bizamufata kugira ngo akire yongere asubire mu buzima busanzwe murakoze cyane ubundi regime dukunze gutanga igihe cy'amezi atatu ku buryo no mu mirire isanzwe cyane cyane ko tuba tugiye kubaka ya maserire yagize gute yamaze gusenyuka cyangwa yamaze kwangirika muri ya mezi atatu rero ariko na mbereho dukomeza kumuhamagara tukavugana nawe ndetse hari nabaza hano gufata ama regime buri munsi bakaza kuzifatira hanga abatabishoboye tukagenda tukazibashyira iwabo kuko hari umuntu uzakakubwira ati ibi bintu biragoye nago nashobora kugira gute nago nashobora kubikora yenda bitewe n'imiterere y'akazi ke cyangwa se bitewe yenda n'imiterere y'ubumenyi buke yabagize gute bwo kuba yategura ibyo bintu icyo gihe rero abarwayi bacu bose baraza tukabashyira muri machine tuba dufite contact zabo buri gihe buri cyumweru nkanjye mpora mbahamagara nkamubaza ntese umeze gute cyane ko iyo baje za mapro zo kwa muganga tubabwira kugira ngo umenye ikintu tukumariye ugomba nyuma y'ibyumweru nka bitatu akongera agasubira hehe agasubira kwa muganga kandi kugeza ubu dufite ubuhamya bwiza cyane kubera yuko harabo byagiye bifasha imiti banywaga bakagenda bagira gute bayigabanya.